Imana ikwambika imbaraga wowe unyumvise. Mu minsi yasize Imana yavuganye nanjye, irambwira ngo: "Mwana wanjye, tuza mvugane nawe." Irambwira ngo abantu bararembye, irambwira ngo abantu baracogoye, abantu barananiwe. Topasitaya bone, irambwira ngo abantu bari mu cyumba cy'indembe, itorero riri mu cyumba cy'indembe, abantu bararembye. Irambwira ngo abantu ntibagitinya ibyaha. Irambwira ngo ahantu kera, cyangwa se n'ubu ngubu, ahantu ingwe zitatinyukaga babaga bacanye umuriro, bahacanaga umuriro, ingwe n'ibindi bisimba ntabwo byahageraga. Ariko uyu munsi wa none za ngwe nizo ziri gutinyuka iki? Wa muriro. Imana yarambwiye ngo ikizira cyamaze kwinjira hehe? Ahera. Kandi irongera irambwira ngo umva, iyo umuntu ari kuri bomboni aba afite amahirwe angahe? Aba afite amahirwe amwe, aba afite amahirwe yo gukira cyangwa gupfa. Imana ikugirire neza. Irambwira ngo abantu benshi bari kuri bomboni, abantu benshi bari mu cyumba cy'indembe, abantu benshi baratinyutse Imana bayifata uko itari, Imana bayifata uko biboneye. Ariko reka mbabwire ngo Yesu uko byagenda kose azaza, kandi naza ntabwo azaceceka. Yemwe bantu mufite ibikomere, Yesu naza ntabwo azaceceka. Tugiye gusenga. Hari abantu bafite ibikomere by'intambara zo mu itorero, hari abantu bafite ibikomere by'abaturanyi. Mama, urafite ibikomere by'abaturanyi, bakwise umurozi kandi utari we, bakwise umusambanyi kandi utari we. Icyo nacyo ni igikomere. Imana ikugirire neza. Nari nkuzanira ijambo nkubwira ngo Yesu yongere asigasire ubuzima bwawe, Yesu yongere akurengere, Yesu yongere akubere maso. Imana igushigikire cyane. Ye, Imana ikugirire to pasita ya bonne chance. Urafite ibikomere, mama, papa, ye mukuru wanjye, nawe murumuna wanjye, musaza wanjye, murafite ibikomere. Nta wundi wabomora ibikomere. Mama wakubyaye ntiyakikomora, umutware wawe ntiyakikomora, inshuti mubana ntizahagu, Mana we, ntizakomora iki gikomere. Ariko Yesu we ajya abasha komora ibikomere abantu bagize ute? Bafite. Imana ikugirire neza. Saha Imana igushize, ninde wahagukura? Nta kutagize nshuti ngo ukunde wigwaneho. Urapanga imishinga bikananirana, uracuruza ugahomba byose.